Iyi ahangaha ni muri Nigeria. Iyi esansi iri kugura umugabo igasiba undi, ku buryo abaturage batangije imyigaragambyo. Iyi ahaho ni muri Ghana. Ibinyabiziga binywa cyane byatangiye gukumirwa ku masitasiyo ya esanse. Iyi aha ni muri Kenya. Muri Afurika y'Epfo ho, sitasiyo za esanse na peteroli zatangiye gukazwaho umutekano, kuko ibisambo ntibikiri kureba amabanki, ahubwo amaso yabyo yahanze ibigega byuzuyemo esanse na peteroli, imari ishyushye kuri ubu ku isi hose. Dore ngibi rero ibihugu bitanu bya mbere bya Afurika bifite ibibazo byihariye. Ntabwo ari byo bikoresha esanse na peteroli byinshi kurusha ibindi, ahubwo nuko ari byo bibabaye cyane kurusha ibindi. Ikaze. Ese u Rwanda ruri he muri ibi bihugu byose?